Iyi gahunda ya Ring the Bell cyangwa kuvuza inzogera isanzwe iba buri mwaka hagati ya tariki ya 15 na 20 Werurwe, gusa mu Rwanda uyu mwaka ikabiza korwa tariki ya 15 nkuko twagira Imana Eugene umukozi w'ihuro nyarwanda ry'abantu bafite ubumuga n'idoro yabitangaje BTN TV, akaba yatangaje ko iyi gahunda igamije guhwitura bamwe mu bateshwa ku nshingano zo kwita ku bana bafite ubumuga by'umwihariko mu burezi. Impamvu bayise na gutyo kuvuza inzogera, akenshi umuntu avuza inzogera agamije nko guhwitura. Nyuma yuko bigaragaye ko abana bafite ubumuga bari bagifite imbogamizi mu bijyanye n'uburezi, cyane cyane aho wabonaga usanga imiryango myinshi itari yasobanukirwa n'ubwo burenganzira, habenshi bagihisha abo bana aho batuye, banyura bakibateragana, ndetse na ya mashuri yaho biga atari yagera ku rwego rwo kubaha uburezi nk'uko byakagombye. Abarezi bagikeneye amakuru, bagikeneye amahugurwa, ndetse n'abandi bafite inshingano mu guteza imbere uburezi bagikeneye guhabwa ubwo butumwa kugira ngo izo ndishyi zigende zivaho. Iyo gahunda yagiyeho rero kugira ngo abantu bose bongere bahabwe ubwo butumwa mu rwego rwo kubahwitura, kugira ngo bumve ko umwana ufite ubumuga yagombye mbere na mbere mu by'ibanze akeneye harimo n'uburezi, byumvikane ko buza busanga serivisi zindi z'ubuvuzi. Eugene yatangaje kandi ko kubera icyorezo cya COVID-19 bitazakunda guhuriza hamwe abana, ababyeyi n'abayobozi kugira ngo iki gikorwa gikorwe hanatangwe ibiganiro nk'uko bisanzwe, atangaza ko hazifashishwa ibitangazamakuru binyuranye mu gutanga ubu butumwa. Ubundi iyi gahunda ubukangurambaga bwajyaga bubira ku mashuri, tugatoranya amashuri atandukanye hirya no hino mu gihugu, tugahuza abana, tugahuza ababyeyi, tugahuza abarezi, hakaba nk'umuntu umwe wo kuvuza iyo nzogera kuri cya kigo cy'amashuri, n'abandi bakiriramo bahari, hagafatwa umunota wo kuvuza inzogera cyangwa se ifirimbi cyangwa se ingoma, kugira ngo abantu bongere kuko babone ko icyo cyuho kigihari mu burezi bw'abana bafite ubumuga. Ibyo rero kubera ko bidakunda, uyu mwaka twahisemo kubikorana n'ibitangazamakuru bitandukanye, aho tuzanyuza ibiganiro kuri televiziyo harimo na BTN TV, aho twari dutumira abantu batandukanye bashobora gutanga amakuru mu rwego rwo kugira ngo zanditse zigende zivaho. Bamwe mu banyeshuri n'abarimu batangaza ko uburezi budaheza ku bana bafite ubumuga bushoboka, ndetse ko bwatangiye kandi bukorwa neza, nk'uko umunyeshuri Kalisa Jean Damascene ufite ubumuga ndetse na mwarimu Mukamuhizi Tereza bo ku kigo cya Groupe Scolaire Ruhango Catholique cyo mu karere ka Ruhango babigarutseho ubwo iyi gahunda yakorwaga mu bihe byatambutse nubwo hakiri imbogamizi zimwe na zimwe. Kubera ko kuno kintu kigo nyine babishishikarije yuko umuntu ufite ubumuga ari nk'abandi, twasanze bose batwibonamo nta kibazo. Byiza cyane rwose, birashoboka kubera ko abana twamaze kubakira batwibonamo n'abandi bana, kandi nabo barabafasha, ukabona nta kintu bitwaye. Imbogamizi zihari keretse nk'iyo imvura yaguye, wenda umwana imvura ikamunyagira, ubundi hagati mu bandi bana no kuri mwarimu nta kibazo. Iyi gahunda ubusanzwe yatangijwe na Fondation Liliane isanzwe ifatanya na Nidoro mu gufasha abana bafite ubumuga muri gahunda zitandukanye, cyane cyane mu burezi n'ubuvuzi, ndetse no gufasha abana mu byiciro bitandukanye kugira ngo bisange muri gahunda zitandukanye, ikabikorwa buri mwaka ku isi yose hagati ya tariki ya 15 ndetse na 20 Werurwe. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Nabyo birakwiriye, njyewe nago byarafashe cyane kuko baramaye ubwiherero bwanjye nyine bumfasha gafite ubumuga, na zino bisanzwe ko zaramvunaga, ariko kuba baramaye ubwiherero bwanjye buno twicaraho ni bwiza cyane, byamfashe nabishimye cyane. Nubwo gahunda y'uburezi budaheza Leta y'u Rwanda yashyizemo imbaraga kugira ngo n'abafite ubumuga bisange muri gahunda zitandukanye, cyane cyane mu burezi, bamwe mu bafite ubumuga bagaragaza ko hakiri imbogamizi zimwe na zimwe mu mashuri, cyane cyane mu bikorwa remezo byaborohereza nk'intebe zo kwicaraho, inzira nyabagendwa mu mashuri. Nubwo hari byinshi byishimirwa byagezweho, nk'uko Uwaje Neza Uwase Rose umunyeshuri wiga mu rwunge rw'amashuri rwa Cyahafi yabitangaje. Ubona kuno manutse no ku masikariye, twari dufite n'ikibazo ko proteze zacu zafunguka, tukamanuka nyine tukanangirika nyine tukavunika, ariko nyine ari inzira irambuye
ubu ni kubise nasi nago bakomereka nuko akomere kuri kumasikari kamasikari atuvuna ariko nyine nakuru tubigenze nase atuvuna ngiye prothèse yawe ibi abari ndende cyane kugira ngo ninjye munuza mu ntebe bikaba ngombwa ko akaguru gafungura karambura cyane bagenzi abari imbere ukababangamira ariko nyine iyo wicaye no ku ruhande yangiye nyine usura akaguru ariko biba byiza y'intebe yigiye hejuru kugira ngo tubone uko twicara neza. Twagira Imana Eugene umukozi w'Ihuriro Nyarwanda ry'abantu bafite ubumuga Nidor mu magambo ahinnye y'Icyongereza yabwiye BTN TV ko nubwo hari aho izo mbogamizi zikigaragara hakwiye kwishimirwa ko nibura abayobozi b'amashuri ndetse na Leta y'u Rwanda usanga hari ubushake bwo gukuraho izo mbogamizi. N'urugendo rurerure hari abo twagiye tuganira bakabyumva bakabishyira mu ngengo y'imari kuko kubisana bakabikosora ni ibintu byoroshye cyane nuko abantu babyumva bakabyumva mu rwego rw'uko ibikorwa ari uburenganzira bwa bariya bantu iyo byamaze kumvikana nk'uburenganzira burya byose birakunda bikajya mu igenamigambi buhoro buhoro abantu bakagenda babikora niyo mpamvu twagerageje no kugira amashuri tugira nk'icyitegererezo ayo ni amashuri twaturanyije kugira ngo abe nk'icyitegererezo ku burezi budaheza duhereye ku nyubako duhereye mu guhugura abarimu duhereye no guhugura kominote y'ahandi b'abana batuye kugira ngo nabo tububakemo izo mbaraga babashe guhana amakuru aho byanagaragaye ko muri ayo mashuri koko umubare w'abana bafite ubumuga bagiye wiyongera nyuma y'ubwo bukangurambaga ubwo rero nk'ayo mashuri dutangaho urugero rw'icyitegererezo tuba twifuza ko abantu benshi bayagana bakareba iyo tuvuze ishuri ry'uburezi budaheza riba rimeze gute ariko nahandi tugomba gukora ubukangurambaga kugira ngo buhoro buhoro bagende babishyira mu igenamigambi bigende bihinduka buhoro buhoro kandi turashima ko abenshi bagenda batera intambwe mu kubyumva. Nubwo hirya no hino mu mashuri mashya ari kubaka usanga ibikorwa remezo byaragiye byubakwa hakanashyirwa imbaraga mu gufasha abafite ubumuga mu kububakira ibikorwa remezo byabafasha, usanga amashuri amwe n'amwe yubatswe mu bihe byatambutse ibi bitaragiye byubahirizwa, gusa bamwe mu bayobozi b'aya mashuri batangaza ko bitagoye kuba bahindura ibikorwa remezo nk'intebe, inzira, ibibaho byo kwandikaho usanga bitorohera abafite ubumuga bw'ubugufi bukabije, inzu z'ubwiherero n'ibindi. Icy'ingenzi ari ukubyumva gusa. Ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV I Kigali. Tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri. Ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota
hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi muzabane natwe muri ubu bukangurambaga bityo tuvane w'imbogamizi zarizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri nta kibazo dufite abana baramenyereye barisanzuye mu bandi umwana ufite ubumuga yahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuze inzogera mu gihe cy'umunota hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi muzabane natwe muri ubu bukangurambaga bityo tuvane w'imbogamizi zarizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri nta kibazo dufite abana baramenyereye barisanzuye mu bandi umwana ufite ubumuga yahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange ubu butumwa mubugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuze inzogera mu gihe cy'umunota hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV nshimire bagenzi banjye mwakomeje kubana imbere y'izi kamera ndetse n'izi mikoro mu biganiro bitandukanye bya BTN TV nshimire cyane Ntwari Trésor turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma nge ndi ibarushimuwe biho iki Kevin Christian ndaje kugira ngo tubane aho tugiye kurebera hamwe byinshi bitandukanye ku bukangurambaga buri gukorwa n'umuryango w'abantu bafite ubumuga hano mu Rwanda NIDOR mu magambo ahinnye y'icyongereza ntabwo ndi buze kuba ndi njyenyine rero mfite abatumirwa turi kumwe hano muri studio bari buze kudufasha gusobanukirwa byinshi biruseho kugira ngo tumenye iki gikorwa cy'ubu bukangurambaga uno muryango uri gukora ni ikihe ni ubukangurambaga ku burezi bw'abana bafite ubumuga hanyuma tukaza kurebera hamwe byinshi imbogamizi bahura nazo kugeza ubu ngubu ariko by'umwihariko tureba kuri politike ya leta y'uburezi budaheza muri studio kano kanya ndi kumwe na Safari William ni umukozi wa NIDOR ndagira ngo mwakire adusuhuze mbahaye ikaze Safari kuri BTN yego ndi kumwe rero n'undi uri kudufasha muri kubona ku bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga arimo aradufasha muri mirwa marenga kugira ngo nabo babashe kumenya iki kiganiro turi kugarukaho cyangwa se turimo twibandaho kuri uyu munsi ese imbogamizi zigihari ni izihe muri buno burezi budaheza na cyane ko hari izigaragara zagiye zigarukwaho kenshi bamwe bakavuga bati hari ibikorwa remezo bikitubangamira hari n'ibindi muri buno buryo bw'ino gahunda ya Ring the Bell mu rurimi rw'icyongereza cyangwa se kuvuza inzogera turi buze gusobanukirwa byinshi biruseho muri kino kiganiro namwe mbaha ikaze muraza kuduha ibitekerezo kuri nimero yacu ya telefone ndetse n'ibyifuzo mushobora kuba mufite Trésor araza kudufasha ayibereke murayoherezaho SMS ndetse turi bunaze no kubakiraho muhamagara mutubwira byinshi bitandukanye ubukangurambaga ku burezi budaheza kubafite ubumuga Safari William kubera iki buno bukangurambaga iyi gahunda ya Ring the Bell ndagira ngo abariyo duheraho uyidusobanure kugira ngo n'abadukurikiye baze kubasha kubyumva iyi gahunda igamije iki ikorwa ryari izamara igihe kingana iki ese kubera iki nka NIDOR mwafashe gahunda yo kugira ngo mutange kino cyumweru cyose muri buno bukangurambaga murakoze cyane reka ntangire mbashimira nka BTN TV umwanya mwaduhaye mwahaye NIDOR dufatanyije na Fondation Liliane kugira ngo tuze dufatikanye muri rusange gukangurira imbaga nyarwanda imiryango n'abarezi muri rusange
kuburizi budaheza bw'abana bafite ubumuga mu byukuri iki gikorwa cya Ring the Bell cyangwa kuvuza inzogera kigamije ubukangurambaga tugikora buri tariki 15 Werurwe ukwango z'ukwa gatatu kugera kuri tariki 20 kimara hafi iminsi 5 hanyuma rero icyo kigamije kigamije gukora ubukangurambaga bwimbitse kongera kwibutsa rubanda kongera kwibutsa umuryango nyarwanda ari ababyeyi b'abana ubwo ni community muri rusange cyo twita umuryango nyarwanda hanyuma n'ababyeyi n'abarezi muri rusange kubibutsa yuko hari abana bafite ubumuga bataragira amahirwe nk'abagenzi badafite ubumuga yo kujya ku ishuri yego so ibi rero tubikora nyine tuvuza inzogera tukaba tubikora ku isi hose aho uno mushinga wa fondation riri bikenewe ngira ngo nano turaza kuza kubikora tubikora mu gihe cy'umunota umwe hanyuma nyuma uwo munota warangira wo kuvuza inzogera hanyuma noneho tugahita dukurikizaho nyine tugakomeza ibi biganiro byo kuganira noneho kuri ubwo burezi budaheza tubusobanurira rubanda hari n'ababa batabuzi tubabwira ati uburezi budaheza buri hose mwari muzi ko abana bafite ubumuga bashobora kujya ku ishuri ese mwe muzi ko ari ibikenewe ngo abo bana bige ese mwe muzi ko ari ibintu bihari bibabangamira bidatuma abo bana bajya ku ishuri so mu by'ukuri rero ni nicyo ubu bukangurambaga bw'inzogera bwo kuvuza inzogera cyangwa Ring the Bell bugamije muri rusange urakoze cyane kugeza ubu ngubu wenda hari abashobora kubyumva bakumva yuko kuba leta yarashyizeho uburezi budaheza buri wese akaba yakicara mu rugo akumva ko ikibazo wenda cyakemutse abana bose bari ku ishuri ese mwebwe iyo murebye kugeza ubu ngubu koko hari abana batari kujya ku mashuri bitewe bishobora guterwa wenda n'ubushobozi mu gihe ashobora kuvuga ati nta bushobozi mfite wa mwana akavuga ati guma hano ashobora no kora akavuga ati abana bafite ubumuga baragoye bakenera byinshi kugeza n'ubu ngubu tuvugana wenda ishuri ribakira ku buryo bwihariye ni rimwe ariko naryo ababyeyi bumvikana bavuga ko rihenze iyo murebye mubona uruhare rw'umubyeyi aruruye uruhare rw'umubyeyi mu burezi bw'umwana aba rufite ubumuga n'udafite ubumuga sibyo ko uyu munsi twaje kuvuga ko ufite ubumuga uruhare runini cyane uruhare runini cyane kuko ubundi uruhare rw'umubyeyi mu myigire y'umwana cyangwa muri education y'umwana bitangira mu rugo kuko uburezi bwose buhera mu rugo ubahanga banavuga yuko uburezi bundi cyangwa uburere bw'umwana butangira akiri mu nda ubwo umubyeyi amukoreye ikintu duhita gukangura ubwonko gukangura ubwenge bwe umwana agatangira kumva environoma agatangira kumva ibimukikije agatangira guhabwa keya urukundo rw'umubyeyi rw'abamukikije bose so hanyuma akazagera igihe akavuka so ashobora kugira ubumuga avutse cyangwa na mbere akiri mu nda cyangwa akanavugira nyuma igihe runaka ariko icyo bisaba ni uko umwana yaba ufite ubumuga yaba atabufite bwaba ari ubukabije n'ubudakabije uwo mwana agomba kujya ku ishuri nka bagenzi be badafite ubumuga so uruhare rw'umubyeyi rero kuvuga ngo rutangira nyine icyo gihe cyose rutangira umwana w'umubyeyi akangurira umwana kujya kwiga amukundisha ishuri amujijura amwereka ko umusingi wa mbere w'ubuzima ari ukujya kwiga ikindi rero ni uko agomba no kumufasha kugera ku ishuri nk'abana bafite ubumuga hari n'ubwo utabasha kugenda utabasha kugenda n'umubyeyi iyo atamufashije ngo abe yamushakira insimburangingo cyangwa inyunganirangingo ashobora no kumukubita mu mugongo ashobora no kumukubita mu mugongo akamujyana igihe cyo kutacyagera akaza kumutwara cyangwa ukamuha na barumuna be n'abakuru be n'abavandimwe n'abaturanyi bakamubakundisha ku buryo bazajya bamufasha muri ako kazi ko kumujyana ku ishuri ubundi ruhare ni uko agomba kumugurira ibikoresho ukamugurira iniforume ukamugurira inkweto akamuvuza kuko uburezi bujyana n'ubuvuzi birumvikana kuko ntiwakwiga ufite
buzima butazira umuze ikindi nuko agomba kubonera nyine ibyangombwa byose kugira ngo umwana ajye ku ishuri kandi ikindi umubyeyi agakomeza agakorana n'amashuri agakomeza agakorana n'abarimu n'ubuyobozi bw'ikigo mu gutuma wa mwana agera ku burezi bwiza uburezi bufite ireme ikindi nuko agomba no kumufasha mu rugo igihe umwana niba bita homework cya devoir cyangwa umukoro wo mu rugo igihe umwana ufite ubumuga atari umukoro mwarimu agomba kumufasha none ikindi ni uko ubusanga hari n'igihe umwana aba afite uburyo bwa communication budahagije bwo gukomunikana na mugenzi we cyangwa gukomunikana na mwarimu umuze nk'abana bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga uwo mwana hari igihe nk'umuntu aba amenyeranye nawe ari umubyeyi umubyeyi nawe hari igihe ashobora kuba yagira uruhare mu gutuma umubyeyi nako umwarimu yumvikana n'umubyeyi yumvikana n'umwana yigisha ku ishuri kuko ngo hari urugero nk'ubu umwana ashobora kujya ku ishuri atumva bakamwakira nk'abandi ariko ugasanga mu rurimi kumvikana biragora uwo mubyeyi rero ashobora kugira uruhare mu guhuza wa mwarimu na wa mwana kuko ni we uzi urwo rurimi avuga ikindi ni uko ababyeyi n'abana bafite ubumuga na none bagira uruhare mu kubabonera ibikoresho bidasanzwe nimba umwana ufite ubumuga bwo kutabona mwarimu urumva ntazajya gushishwanya ku kibaho ngo uwo mwana ngo abibone ariko bashobora kumukorera imfashanyigisho so umubyeyi we nawe agira uruhare mu gukora ya mfashanyigisho kuko ni we umetereza umwana we niwe azi uburyo akora kugira ngo yumve ametereze ikintu acyumve neza so amwe rero mu matsinda y'ababyeyi bafite abo bana bafite ubumuga bajya ku mashuri gukora bya bikoresho kandi bakabibungabunga kugira ngo bifashe wa mwana wabo kwiga neza nka mugenzi wabo kandi ikindi nuko agomba gukundisha abana badafite ubumuga na bagenzi babo bafite ubumuga kugira ngo bafashanye mu kazi kabo ka buri munsi by'ukuri unavuga ko ako ngako ariko ari rwo ruhare rwa mbere rukomeye rw'umubyeyi agomba kugira kugira ngo umwana we ufite ubumuga yige kimwe na bagenzi be badafite ubumuga urakoze cyane Safari ariko ndagira ngo aho hantu uhashinga agati mu kanya gato ndaje tuhagaruke tugiye kwakira abandi twagombaga kubana muri kino kiganiro kugira ngo nabo twumve inyunganizi badufitiye n'izi mbibutsa ko turi buze kubana ndetse n'abana nabo bafite ubumuga aho bari buze kuduha bumwe mu buhamya bw'imbogamizi babona noneho nk'abanyeshuri wenda Safari arazivuga nk'umukozi nazivuga nk'umunyamakuru ariko hari umwana noneho uhura na za mbogamizi ubwo ni uruhare rw'umubyeyi bw'ibyo asabwa ariko impamvu uvuze ngo Safari hashinga agati ndaje tuhagaruke ni uko turi buze kureba noneho kuri buno bushobozi mu gihe umubyeyi yaba atabufite cyangwa se mu gihe umubyeyi yinangiye ko ahindura ya myumvire turi bunarebere hamwe noneho uruhare rw'umuyobozi umuyobozi muri za nzego z'ibanze we azamo ryari Tresor adufashe kugira ngo tunumve kirango cy'ubu butumwa by'umwihariko hanyuma ndagaruka mu kanya gato dukomeza n'abandi batumirwa ndetse n'aba bana bari buze kuduha ubuhamya kugira ngo twumve noneho ubu bwabo nk'abahura n'iki kibazo bo imbogamizi bahura nazo n'izihe ndagaruka mu kanya gato cyane tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuze inzogera mu gihe cy'umunota hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye kubera icyorezo cya covid-19 muri uyu mwaka ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi muzabane natwe muri ubu bukangurambaga bityo tuvane w'imbogamizi izo arizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri nta kibazo dufite abana baramenyereye barisanzuye mu bandi umwana ufite ubumuga iyo ahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange ubu butumwa mubugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane
Tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri. Ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota, hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri, kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye. Kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka, ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye. Babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi, muzabane natwe muri ubu bukangurambaga, bityo tuvaneho imbogamizi izo arizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri. Nta kibazo dufite, abana baramenyereye barisanzuye mu bandi. Umwana ufite ubumuga iyo ahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi, nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange. Ubu butumwa mugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR, ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane. Tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri. Ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota, hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri, kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye. Kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka, ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye. Babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi, muzabane natwe muri ubu bukangurambaga, bityo tuvaneho imbogamizi izo arizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri. Nta kibazo dufite, abana baramenyereye barisanzuye mu bandi. Umwana ufite ubumuga iyo ahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi, nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange. Ubu butumwa mugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR, ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane. Tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri. Ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota, hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri, kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye. Kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka, ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye. Babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi, muzabane natwe muri ubu bukangurambaga, bityo tuvaneho imbogamizi izo arizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri. Nta kibazo dufite, abana baramenyereye barisanzuye mu bandi. Umwana ufite ubumuga iyo ahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi, nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange. Ubu butumwa mugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR, ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane. Tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri. Ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota, hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri, kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye. Kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka, ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye. Babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi, muzabane natwe muri ubu bukangurambaga, bityo tuvaneho imbogamizi izo arizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri. Nta kibazo dufite, abana baramenyereye barisanzuye mu bandi. Umwana ufite ubumuga iyo ahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi, nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange. Ubu butumwa mugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR, ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane. Tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri. Ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota, hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri, kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye. Kubera icyorezo cya nongeye kubaha ikaze, tugiye gufata wa munota n'undi usanzwe ufatwa kugira ngo iyi gahunda ikorwe neza. Murabizi ko hafatwa umunota umwe, hanyuma hakavuzwa isirimbi, hakavuzwa impanda, mu rwego rwo kugira ngo iyo nkuruza igere ku bo bireba
bityo iki gikorwa abantu babe bagikangukira abantu turi kumwe hano nibo tugiye gukorana icyo gikorwa kandi nizera ko namwe turi buze kwifatanya ndabara gatatu hanyuma turavuza amasirimbi turakoma mu mashyi ndetse na karuru nta kibazo turaza kugatera mu rwego rwo kugira ngo ino manda igere aho igomba kugera impamvu tubikoze gutya mbere byarakorwaga hanyuma ibiganiro bigatangwa ariko abantu bahurijwe hamwe ariko murabizi neza ko turi mu bihe bya COVID-19 niyo mpamvu Nidoro yifuje gukorana n'ibitangazamakuru uyu mwanya rero tugiye kufata kugira ngo ubwo butumwa tubutambutse rimwe kabiri gatatu cyane murakoze cyane Trezor dufashe hanyuma tugaruke mu kanya noneho dukomeza n'ikiganiro ibiganiro bitangwa n'undi nkuko biteganijwe hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi muzabane natwe muri ubu bukangurambaga bityo tuvane w'imbogamizi izo arizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri nta kibazo dufite abana baramenyereye barisanzuye mu bandi umwana ufite ubumuga iyo ahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange ubu butumwa mubugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi muzabane natwe muri ubu bukangurambaga bityo tuvane w'imbogamizi izo arizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri nta kibazo dufite abana baramenyereye barisanzuye mu bandi umwana ufite ubumuga iyo ahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange ubu butumwa mubugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye babyeyi barezi namwe mufite aho muhurira n'uburezi muzabane natwe muri ubu bukangurambaga bityo tuvane w'imbogamizi izo arizo zose zizitira umwana ufite ubumuga kugana ishuri nta kibazo dufite abana baramenyereye barisanzuye mu bandi umwana ufite ubumuga iyo ahawe amahirwe yo kwiga nk'abandi nawe yiteza imbere agateza imbere umuryango we n'igihugu muri rusange ubu butumwa mubugejejweho n'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR ku bufatanye n'umuryango Fondation Liliane tariki ya 15 Werurwe buri mwaka hirya no hino ku isi hari igikorwa cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira imiryango n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabavutsa uburenganzira bwo kugana ishuri ubu bukangurambaga bukorwa abana n'abantu bakuru bavuza inzogera mu gihe cy'umunota
hanyuma hagakurikiraho ibiganiro byibutsa abantu bose ko umwana ufite ubumuga atagomba kubuzwa uburenganzira bwe bwo kugana ishuri kugira ngo yumve ko umwana ufite ubumuga nawe ashoboye kubera icyorezo cya COVID-19 muri uyu mwaka ubukangurambaga buzakorwa bunyujijwe mu biganiro ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye babyeyi bari zinami mufite aho muhurira n'uburezi muzongeye kubaha ikaze mwebwe mwese mukomeje kudukurikira twamaze kwinjira mu kiganiro n'ubundi nk'ibisanzwe nyuma yo gutera kuvuza aya masirimbi cyangwa se iyi mpanda cyangwa impuruza ndagira ngo William yari yabigarutseho ku buryo burambuye cyangwa se ku buryo bunini ariko wenda hari aba bashobora kuba baje kuri televiziyo kano kanya ndagira ngo mbanze nakire ntibanyendera Elisa murakaza neza namwe kuri BTN hanyuma kutwihuse kubera iki ano masirimbi naka karuni zinzogera tuvuza kuri uyu munsi murakoze cyane ni ngombwa kuyavuza kuri uyu munsi kugira ngo byibuze tuvuze impanda nkuko mwabikomojeho twifuza ko buri wese buri munyarwanda munyarwandakazi inshuti y'u Rwanda n'abatuye mu Rwanda ko bamenya ko abana bafite ubumuga butandukanye bakeneye uburezi ibyo rero ni ukuvuga ngo ni gahunda iba buri mwaka nkuko waje kubinyereraho ubundi tubikorera mu bigo by'amashuri ariko nyine kuko turi mu bihe bitatworoheye nk'igihugu twifuje kubikora muri ubu buryo kugira ngo byibuze twirinde icyorezo cya COVID yego uburenganzira bwe kandi ikindi na leta y'u Rwanda ifite politiki y'uburezi kuri bose uburezi budaheza ni ukuvuga ngo rero abayobozi bo mu nzego z'ibanze kuva kuri mudugudu kugera kuri meya bafite inshingano yo kumenya ko umwana yagiye ku ishuri yahawe ibikenewe byose yabonye ibikenewe byose kugira ngo yige kandi ikindi bafite n'ubushobozi n'uburenganzira bwo guhana yemwe n'uwo mubyeyi wabangamiye umwana kujya ku ishuri yaba ari ukumujyanayo yaba ari ukumugenera kumubonera ibikenewe byose kugira ngo umwana ajye ku ishuri no muri uru rwego rw'uburezi bw'abana bafite ubumuga turabizi neza iyo amashuri agiye gutangira habaye icyo bita awareness campaign kujya abayobozi bakamanuka hasi bakajya gukangurira abana kujya ku ishuri gukangurira imiryango kohereza abana ku ishuri bakareba ba bana bakoreshwa imirimo itabakwiye ahubwo usanga bamwe bari mu birombe bari mu buyede bagize iki batagiye ku ishuri turabakangurira rero nabo kuzajya igihe bagiye gukoreza awareness campaigns igihe bagiye gukora ubwo bukangurambaga mu ngo mu miryango hasi bajye bibuka kuri ya fishi bavivuriraho tubonye abana bangahe tubasaba ko bajya banavuga ati muri abo bana nta bibagiranye nta cyiciro cy'abana bibagiranye kuko bijya tujya tubibona mu mashuri ugasanga habaye awareness campaign ubuyobozi bukavuga ngo habonetse abana banaba mu murenge uyu n'uyu bagiye ku ishuri ariko wajya gushakayo abana bafite ubumuga bagiye ku ishuri ukabaho kandi muri uwo murenge nta n'umudugudu wabona udafite umwana udafite ubumuga baba bahari ariko ugasanga rimwe na rimwe ntibagiye ku ishuri ni ukuvuga ngo rero rimwe na rimwe ushobora kubyita ko ari intege nkeya z'ubuyobozi kuri uyu munsi natwe tuboneyeho umwanya wo kubabwira rwose mu bushobozi bafite badufashe kongera gukangurira bari ababyeyi kujyana abana ku ishuri kandi bababonera ibikenewe byose kugira ngo bige urakoze cyane ndagaruka kuri Elisamu hari kugeza ubu ngubu umwana umubyeyi akoze rwa ruhare rwagejeje umwana ku ishuri ubuyobozi bukoze bwa bukangurambaga umwana ageze ku ishuri ariko kuri rya shuri hari ibyo ahakeneye biri buze kumufasha niba agendera ku mbago akeneye za nzira bacamo hari uwo twaganiriye mu nkuru twakoze ngire ngo ku wa gatandatu umwana avuga ati yari afite agendera ku mbago atari ko iyo ngiye kwinjira mu ishuri
ntacyo bitwaye ariko iyo ngezaho nicara kwicara birangura kuko simina birumvikana hari bya byangombwa noneho nkenerwa ari bize gusanga ku ishuri aha ngaha kugeza ubu bihagaze gute mu gundi myumvire y'abayobozi b'ibigo by'amashuri bafite bino bigo ariko usanga bidafite ibikorwa remezo byoroheza bafite ubumuga kugeza bihagaze gute urakoze cyane mu byukuri ntabwo navuga ngo nta tarakozwe hari cyakozwe hari cyakozwe kandi cyiza ndetse tunashima nubwo urugendo rukiri rurerure nibyo koko nicyo uriya yavuze nuvuga ngo niba umubyeyi yakoze uko ashobye kugeza umwana ku ishuri bagasanga umuyobozi w'ikigo cyangwa se w'ishuri atiteguye kumwakira bitewe nuko nta makuru afite y'uwo mwana mu by'ukuri uwo mwana bizamugora ariko asanze biteguye ko byibuze biteguye kwakira abana bafite ubumuga butandukanye ikindi nkubwire ko ubumuga batandukanye ntabwo wamenya ngo urakora intebe imeze ite ariko se ni umwana namara kugera ku ishuri wowe muyobozi w'ikigo wowe mwarimu mwebwe mufatanyije kurera abo bana mubereye ababyeyi aho batari mwiteguye mute kwakira uwo mwana no gukora uko mushobora kugira ngo byibuze mumufashe ikibazo ntaho kiri ni ukuvuga ikintu uvuga ngo iyo byumva neza ukamubona ubona ugasanga akeneye intebe yo kwicaraho bitewe n'ikibazo afite wenda afite ubumuga bw'ingingo afite ikibazo mu mugongo iyo uri conscient cyangwa se ubyumva neza wumva ko umwana ufite ubumuga nawe ashobora kwiga nk'abandi bigageze uko ushoboye ukamufasha nubwo yaza asa naho agutunga kuko ntabwo wari uzi ukuntu ubumuga bwe ariko ukimubona byonyine uhita utekereza mu mutwe ko uyu mwana ndamufashe kugira ngo byibuze nawe yige neza nk'abandi yicaye ahantu hakwiye yumva atunganiwe kugira ngo akurikire neza nk'abandi icyo gihe rero ni ukuvuga ngo nta kindi bisaba ni ukubyumva mbere ya byose ukabigira ibyawe umwana ukamugira uwawe mbese ukishyira mu mwanya we ari nkanjye meze nya nkeneye iki kugira ngo nige neza nikandi nigane n'abandi mbese umuhe ibikenewe byose kugira ngo byibuze nawe yumve aryohewe yicare mu ishuri akurikire neza atabangamiwe wenda nyiri aho ngaho mu by'ukuri hari abagerageza hari abandi bikiri kure niyo mpamvu uyu munsi turi hano nabo bakiri kure nabo ntabwo nabarenganye burya nkuko mukunze kubivuga icya mbere ni amakuru benshi mu bayobozi n'abarimu bakeneye guhugurirwa ibijyanye n'ubumuga butandukanye uko bafasha abana uko bafasha umuntu abana cyangwa se urubyiruko bafite ubumuga butandukanye tugira nanone nkubwire ngo iyo tuvuze abafite ubumuga abenshi mu banyarwanda bahita bumva abafite ubumuga bw'ingingo ariko ibaze nk'umwana cyangwa se urubyiruko rufite ubumuga bwo mu mutwe nk'ubu uwamuguha uyu munsi wamufasha ute ngira ngo umugani wabo iki gihe byagucanga atari uko ufite umutima mubi ahubwo ni uko nta bumenyi ubifiteho nicyo rero ni doro n'imiryango iyigize tubereyeho kwa mutire na leta cyangwa se guverinoma gushishikariza abanyarwanda kumenya ubumuga butandukanye uko wafasha ufite ubumuga mbese nawe yisanga mu muryango nyarwanda adahezwa atanenwa atabangamiye mu buryo butandukanye aho rero naringize nimubona imyumvire y'abayobozi baba ab'ibigo by'amashuri ba nyiri ibigo hari utwaga navuga ati nta kintu kigoye niba ari esikariye kuza tugahita tubipavoma ntibigoye iyo mubaganije mu imyumvire iri ku kihe kigero mu by'ukuri kambe ngo haracyari urugendo hari abamaze kubyumva rwose ubona niyo ugeze mu bigo byawe ubona hari icyakozwe ku bushobozi buke cyangwa se ubushobozi bw'igihugu buhari ariko hakaba n'abandi wakimubwira kumva ni gishya kuri we ubu rero ntabwo ari uguterwa amabuye turamwegera tukamureka ko ibyo bishoboka n'ingero zifatika ndetse byaba ngombwa hagakora n'ingendo shuri ku bigo bitandukanye wenda ni doro yagiye ifasha kugira ngo ibereke ko bishoboka ko hakorwa neza ku buryo abana bafite ubumuga butandukanye ubw'ingingo n'ubundi bwose tuzi bahagera bagasanga bakibona mu bandi icyo gihe rero urumva ngo iyo asuye ikigo kino kintu ahakubumenya akavuga kino kintu nanjye burya ngeze iwanjye ntagikora ariko kuko ntari nkizi nta makuru nari mfite y'iki kintu byatumye hari abo mbangamira bamwe bata ishuri abandi babura uko biga ariko iyo amaze kubigeraho cyangwa se kubibona ko bishoboka arabikora ni urugendo ariko sitili hari ibibazo biracyariho nubwo kamen hari ibyakozwe bigikeneye gukorwa murakoze cyane Safari hari wigeze kubikomozaho uti umubyeyi niwe ufite rwa ruhare rw'ibanze
umwana aravutse avukanye ubumuga bwo kutumva no kutavuka kugeza kuri ubu harimo ururimi rw'amarenga ariko benshi ntabwo bari barumenya kandi hari ayo mashuri bakwiye kuba bajyamo muri gahunda ya leta ifatanije na NCPD ndetse na Nidoro by'umwihariko muri rusange hariho gahunda yo guhugura abarimu kugira ngo babe bamenye ururimi rw'amarenga bityo mu gihe bahuye n'umwana ufite ubwo bumuga bize kuza kuba byamufasha hari na gahunda y'inkoranyamagambo iyo yoko nayo benshi bagenda bayigaragaza nk'imbogamizi kugeza ubu bihagaze bite kugira ngo icyo kintu bumve yuko nacyo gishobora kuba cyashakirwa umuti murakoze nyambo wenda mbere yuko musubiza iki kibazo nagirango mbanze nunganire ibisambo ibyo amaze kutubwira byiza ofete principe y'uburezi budaheza ubundi kwanze uburezi budaheza ni iki uburezi budaheza ni sisiteme y'uburezi yakira buri mwana wese ku ishuri ntabyo kuvuga ngo uyu ngo ngamuga ya cyangwa uyu nguyu ngo ni umwana w'impunzi ngo ni umwana w'umayibobo ngo ni umwana ngo w'imfubyi w'umukene se yirirwa arwana na nyina no kuvuga ngo politike y'uburezi budaheza ni politike igomba gufasha umwana gutegura ibikenewe byose ku ishuri kugira ngo umwana aze yige nta mbogamizi n'imwe ahuye nayo yego hanyuma n'ikindi abantu bakunda kwitiranya buri kugira ngo tubanze tugire ibintu bimwe bya birantega byo mu mutwe cyangwa tubanze dukore utuntu tumwe na tumwe abantu bajya bitiranya ubundi ntabwo umuntu hari ikibazo wari ubaje risamunga se ngo umwana aje ku ishuri ngo bagasanga afite indwara ikeneye imbago cyangwa yigendera ngo aresikane ubundi gahunda y'uburezi budaheza ntabwo ikigo bagihindura ngo ni uko umwana aje nawe ibaze ugiye nko gukodesha inzu ariyo nzu ihari ariyo ugomba kubamo bagatangira kuyihindagura uko ubishaka kuko uhageze none se hagati aho waba ubahe ni ukuvuga ngo uburezi budaheza principe ni uko umwana agera ku ishuri asanga ibikenewe byose bihari ntabwo umwana azambara kuhagera ngo nimubone agendera mu kagare ngo mubone gukura esikariye esikariye ahubwo mwakwiye kuba mwarubatse rya shuri mwarazikuyeho cyangwa mwarashyizeho ahantu umwana azanyura ubwo icyo nari kukigarukaho mu kanya ariko nta kibazo gikomerezeho kuko ano mashuri mashya ubona yuko birimo birakorwa ariko ayabanje niho imbogamizi ye ofete birajyana n'icyo wari umbajije ngo ururimi rw'amarenga ibyo risambu yavugaga ntabwo ubumuga ari ubw'ingingo gusa aho bakeneye gukuraho esikariye gutunganya za tuwarete kumanura ibibaho gukora iyo ntebe nziza umwana azicaraho hashobora kuzaza utumva hashobora kuzaza utabona hashobora kuzaza ufite ubumuga bwo mu mutwe kandi uwo nawe afite uburenganzira bwo kwiga hafi y'ishuri rye akeneye kubona rwa rukundo rw'umubyeyi hafi ye sibyo ni ukuvuga ngo rero ishuri rigomba kwitegura umwana hakiri kare ntabwo ishuri ari ryo ryitegura ari uko umwana ahageze uvuga ngo hari ibigomba kuba byarashyizwe ku murongo hakiri kare kugira ngo umwana nahagera azasange ishuri koko rimwiteguye sibyo ntabwo umwana ari witegura ishuri iri shuri ryo ryitegura umwana ni ukuvuga ngo hari ibintu by'ingenzi biba bigomba kuba biri hafi cyangwa biteguye ubu ngo ni hanze umwana w'ingingo ufite ubumuga bw'ingingo agomba gusanga wa mugani izo mbogamizi zijyanye n'imigendere ye nta zihari ubwo ndavuga ayo ma esikariye ese umwana yinjira mu muryango w'ikigo gute ese kuva ku muryango ajya ku ishuri yinjiramo bimeze bite ese ku muryango w'ishuri yinjira bimeze bite ese iyo agezemo ho iyo ntebe abasha kuyicaraho ese abasha kujya ku kibaho gukosora ikibazo nk'abandi ese uwo mwana mwarimu nawe aramutuma ku kibaho barumvikana nimba afite ubumuga bwo kutumva ese uwo mwana nimba afite ubumuga bwo mu mutwe nawe ariga bimwe n'abandi kandi samutayemo hari igihe aba atabishoboye aho ntajya kumwigisha za ekwasiyo na za rijebure kandi umwana ufite ubumuga bwo mu mutwe byaranagaragaye yuko koze intelegitiyore yari ntoya ni ukuvuga ngo rero ibingibi nibyo oredi ikigo kigomba kuba kizi nabyo bya bindi abangaba bashinzwe uburezi ku murenge bashinzwe uburezi ku karere muri politiki aho birimo nibyo risa amavuga ko hari ibyo dushima byinshi ariho politiki y'uburezi budaheza
irimo byinshi cyane byiza cyane ubu imbogamizi hari ikomeye nishyirwa mu bikorwa byayo nishyirwa mu bikorwa rero n'ibyo byose turi kuvuga bigomba gukorwa kugira ngo umwana agere ku ishuri byatunganye warumva rero ku rurimi rw'amarenga na dictionnaire ni umushinga ongereza wangu ukiri muri pipeline ariko ugiye ku bavuga ugeze ku rwego rwiza iyo dictionnaire nibyo koko iri hafi kugeza ku ndunduro ikaboneka kandi turanashima cyane ko leta y'u Rwanda rwose yayibiteye inkunga kandi bikorwa na ba nyirabyo aribo bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ariko igisigaye ni ukumenya ngo ese nimara kurangira amafaranga cyangwa uburyo bwo kuyidiseminatinga kuyihugura kuyigeza ku bagenerwabikorwa ku bayikeneye kugira ngo bazigishe b'abana abo babyeyi bakeneye kwigisha ururimi ururimi rw'amarenga abo bana babo abo bana bakeneye no gukina na bagenzi babo bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga muri urwo rurimi rw'amarenga abo barimo bakeneye kurubigishamo bizabageraho so uvuga ngo niyo ntambwe twakwifuza nka Nidoro yuko iyi dictionnaire cyangwa iyi nkoranyamagambo nirangira ubwo izaba yabonetse tuzafatikanye twese ntabo bitare burya uburezi ni ubwa twese nta muntu burya uburezi bureba ngo undi ntibumureba hari ababyeyi ariko duhamagara ubungubu hari abarezi hari leta muri rusange hari inzego z'ibanze hari abafatanyabikorwa muri rusange abaterankunga ba leta muri gahunda zo guteza imbere no gushyigikira uburezi bufite ireme bose turabahamagara yuko usibye n'ururimi rw'amarenga tuvuga ko rukeneye kugira ngo abana bafite ubumuga bwo kutumva bajye kwiga ariko n'abandi bafite ubwo bumuga butandukanye nabo hari tekinike zabo zo kubigisha n'ibikenewe waba batabona bakenera inyandiko yihariye yitwa burati abo nabo bakeneye kuyimenya abarimu hanyuma nk'uko nabikubwiye kare ababyeyi bakeneye gushyira imbaraga mu gushakira ibikoresho byihariye no kubishyiramo imbaraga no kubifatikanyamo n'abo baterankunga bose n'ababyeyi kugira ngo ibyo bikoresho biboneke uvuga ngo rero ni uko gahunda ihagaze ni ibyo bigomba kuboneka kugira ngo uwo mwana agombe ajye ku ishuri gahunda rero y'ururimi rw'amarenga mu mashuri ni uko nguko ibaye ihagaze birumvikana hari ubutumwa bwinshi bwagiye buza nabwo turaza kugenda tubucishamo uko igihe kiri buze kutwemerera ariko hari uwo nari mbonye avuze ati mwiriwe neza nitwa Shadrake ndagira ngo mbaze ku kintu kijyanye no kwiga bakaba badufasha no kuzajya tubona akazi Elisa iki kintu cyo kuba yego umwana arize aranafashijwe ararangije reka tujye ku isoko ry'umurimo yakirwa ate murakoze mu by'ukuri kugeza uyu munsi ni ikibazo yego ni ikibazo nubwo ntavuga ngo twese abanyarwanda niko turi ariko abafite ubumuga niyo bigishijwe bakarangiza kubona akazi biragorana biturutse kuki icya mbere ni imyumvire niyo ikomeye cyane imyumvire y'umuryango nyarwanda wowe ugiye kumuha akazi ufata ute umuntu ufite ubumuga mu gitondo nibwo nari ndimo numva ikiganiro bavuga ati sego umuntu utabona wamuha akazi karese gushye gute none se kuki wumva ko atagashobora kandi ntako wamuhaye mvuga ngo iyo ukamwimye gusa ukimubona nkuvugisha uburenganzira umuntu yarize arabishobora afite impamyabushobozi ko ashoboye kubikora wowe ukimubona gusa ko atabona utiriwe ntabwo ashobora kwakira abashyitsi ubwo aho naho harasaba ko duterayo ka karuru sibyo ukimubona gusa uko umwumva ukamuhuza uburenganzira bwe icyo ni ikibazo gikomeye kudashobora kandi ahubwo ukimubona avuga ati ariko se uyu muntu kuko arabishoboye mbere ya byose kugira ngo aze gusaba akazi ko kwakira abashyitsi ni uko yiyumvamo ubushobozi we bwite abwiyumvamo noneho nawe niba kugira ngo umuhe akazi mu kizamini ariko wamuhaye ikizamini ukareba ngo arakwemeza aho kumusubiza inyuma ukimubona mu ikizamini nk'abandi bose babaha ikizamini nabo bagerageza rero uyu munsi mu by'ukuri ni ikibazo ku bantu bafite ubumuga bize rwose kandi barangije bafite amata neza kubera imyumvire dufite ugasanga turimo tubima uburenganzira bwabo mu kubona akazi
So ubwo babyumve nyine ko nabo bibareba abakoresha batandukanye bumve yuko n'ufite ubumuga kuba yariza akarangiza byo byinshi biri mu bigaragaza cyafite ubushobozi hano warugize ati mwiriwe neza ikiganiro ni cyiza mfite umwana ufite ubumuga bukomatanye none nagira ngo mbabaze inzira umuntu anyuramo yandikisha umwana ufite ubumuga mu rugaga rwabo murakoze cyane kintu gusa faraza kukimfashaho ariko tukiraho safana nibagirwa hari ababyeyi bamwe na bamwe dufite indi mutumirwa tugiye kugoroka none akaduha n'ubuhamya kuri icyo kintu kijyanye no kuba wakwiga ukanarangiza ukaba wanashaka niyo mirimo hari ababyeyi yafata umwana ufite ubumuga n'ubunyarukiye hano umujyi ushobora kubaha basanga ugasanga yamushyize imbere arimo aramusabisha harimo araka amafaranga bati mfite umwana ufite ubumuga ugasanga yamugize urwitwazo abandi bari ku ishuri Safa aba babyeyi b'ubutumwa bubafitiye n'ubuye ushobora kuvuga ngo ubuzima n'imibereho byanjye ntibihagije nta n'ubwo uyu mwana nabona uko mujyana ku ishuri reka kamufata akamushyira imbere akajya kumusabisha kandi biragaragara cyane ibi byo mubifatamo muri nidoro tubifata nabi cyane tubifata nk'ingeso mbi tubifata nk'ibintu bigayitse ibintu bigayitse mu muco nyarwanda ubundi mu muco nyarwanda tuzi ko twishakamo ibisubizo tuzi ko umubyeyi aberaho gufasha umwana akamuteza intambwe mu buzima kugira ngo azagere aho yigeze iyo ugeze aho rero umubyeyi umugabo umugore wabyaye wiyubashye ugiye noneho guprofita wa mwana ufite ubumuga we wanze guteza imbere ngo ajye kwishakamo ibisubizo ahubwo wowe ukajya kumubyaza umusaruro umusabirisha tubifata nk'ibintu bigayitse cyane bidakwiye mu muco nyarwanda ikindi ni uko usibye kuba ari n'ingeso mbi igayitse igomba gucika mu maguru masa ariko ni n'icyaha ni n'icyaha imbere y'amategeko rwose abo bantu twagira ngo tubabwire yuko hari igihe umuntu akora ibintu bikamuhira ku wa mbere no ku wa kabiri ariko hari umunsi ku wa gatatu bitazamuhira kuko ibi bintu ni icyaha n'ibintu twahagurukiye yaba ari twebwe n'idoro n'abandi bafatanyabikorwa bacu mu guteza imbere abantu bafite ubumuga iki ni ikintu twahagurukiye rwose tugomba kurwanya dusaba n'abantu bari kutwumva ubu ngubu badufashe iki kintu bakirwanye gusabiriza ni ingeso mbi noneho ni icyaha mu rwego rw'amategeko rwose hari ingingo ibihana hari ingingo ibihana rwose umubyeyi bazabona bamutandukanye bakajya kumuhana rwose ntazavuye mu buki ibintu bigayitse mu muco nyarwanda ngayo nguko birumvikana ko burya uri n'umubyeyi ntabwo uba wujuje inshingano zawe neza abantu bari guhamagara ku murongo ariko reka ndebe yagize ati murakoze ku gikaniro kiziye igihe nashakaga ko mudufasha kumva uburyo mwarimu azashobora gufasha bariya abana basanzwe ari benshi basanzwe ari benshi mu cyumba cy'ishuri noneho hakiyongeraho n'abafite ubumuga rimwe na rimwe bukomeye iki ngiki irango safari yari yakigarutseho bari ku murongo wa telefone bari banyangane gato reka mbanze nakire ni umusore uri hano hafi yanjye ngira ngo nawe tumwakire we araza kudufasha mu kuduha ubuhamya atubwire mbese we abibona gute n'izihe mbogamizi yahuye nazo akiri mu ishuri mu rwego rwo kugira ngo yige arangize ese akiri mu ishuri ho byabaga byifashe bite cyangwa se imbogamizi yahuraga nazo nizihe yabyitwayemo gute kugira ngo azitsinde kubera ko ashobora kugerayo n'abana bagenzi be wenda ntibabashe guhita bamwakira ari buze kubiduhaho ubuhamya kugira ngo tubashe kubyumva urakomeye musore urakomeye cyane urakaza neza kuri BTN urakoze urarebamo hariya muri iriya kamera yego koze nitwa Nsengiyumva Innocent aba nturutse mu kigo cya Humura iwacu akaba ari i Kanombe hano mu mujyi wa Kigali uragerageza wongera ijwi ndagira ngo utubwire wenda uri umwe mu batangabuhamya dufite hano kugeza ubu ngubu ugera ku ishuri byari bimeze gute bakwakiriye bate mu bandi banyeshuri batari bafite ubumuga murakoze ngera ku ishuri ntago kubera ko bari bataramenye ikibazo cyanjye banyakiriye nk'abandi bose aho ntangiriye kwiga natangiye mu mwaka wa mbere ntangira kwiga nkuze kuko iwacu ntago bari barashize mu ishuri yego atari uko wenda ngo z'ubwenge ubumuga bwanjye cyangwa se uburwayi nari mfite
kari uburwayi bwo kugwa hasi noneho aho ntangiriye kuko natangiye nkinze nagera ku ishuri rimwe na rimwe uburwayi bukafata nkagwa hasi yego nagwa hasi umwarimu abanyeshuri nk'abana bagenzi banjye akenshi nta kibazo bigeze bangiraho abarimu ahubwo nibo umwarimu wanyigishaga ni wowe waje kuba ati uyu mwana ntago yagumana n'abandi yazanduza abandi bagenzi be yego ubwo ndiga bigezemo hagati noneho kubera ko ngenyine nanjye wari wagiye kubyisabira ku murenge icyo gihe hari hakiriho barabita ngo ni ba prefere niwe wari wabinyemereye ndagenda njya ku ishuri ukiraho ikibazo bamaze kumenya yuko ufite ubwo burwayi babyakiriye bate ese umaze kubona uko babyakiriye wowe nta gihumbisho warereka ukarivamo ni ukuvuga ngo bamaze kunyereka ko batabyishimiye njye nashizemo imbaraga ngo uzi icyo ushaka niwe ugikurikira yego kuko nabonaga barumuna bandi bose cyangwa se abavandimwe inshuti zanjye bose biga nanjye nkashiramo umwete wo kugira ngo nanjye nige ariko noneho biza kugera aho biranga abarimu najya ku ishuri ahubwo mwarimu yambona agakinga nkaguma hanze ndakomeza ndahatiriza bigeze aho ngaho babyanze njya kwicara ndataha nicara mu rugo maze kugera mu rugo ndagenda mbibwira ababyeyi ibyo ababyeyi banjye ibyo banjye ati n'ubundi icara aho ngaho ntago waruteze kuziga ngo uzacyure dikome icara aho ngaho reke barumuna bawe wige ariko no kujya ku ishuri ubwa mbere mbasaba kujya ku ishuri nabo ababyeyi banjye wabonaga ko basa nkaho batabyumva neza ariko banjyanayo banjyanyeyo nza guhura n'icyo kibazo yego mbere n'icyo kibazo ndagenda njyayo bigezeho nza gutaha binaniye nta nubwo byananiye ariko ni uko banyangiye ngo nakwanduza abandi utazatera abandi bana ngo igicuri yego hanyuma byaje kurangira gute waje kurigaruka murakomeza ntabwo nagize amahirwe yo gukomeza naraje nicara imuhira ahubwo nyuma yaho haje kuza ibi bigo byagiye bishyirwaho na leta bita ngo ni kacapu aho nza guhura n'umupapa ni uwa hano ku kibuga cy'indege niwe wari ukuriye icyo kigo yego araza arambye ati wazaje akujyana mu kigo ukajya kwiga ntiwashobora kwiga ndabyishimira cyane ndagenda njyayo aho ngaho kuri kacapu aho ngezeyo ndiga ntangira kwiga nkagerageza kubera ko nari maze no gukura natekereza na bya bindi bya mbere bisa nk'aho binyange ariko nshiramo umwete ubwo aho muri kacapu wigaga iki ni umwuga ntabwo ari umwuga ni ukwiga bisanzwe nka gutya abandi biga mu mashuri yego uriga urarangiza ni ukuvuga ngo ubu ni bya bigo bashyirigaho bya bano bana baba mu muhanda yego ntabwo nize ngo ndangize ikibazo cyaje guturukamo cyaje guturuka ku babyeyi yego ntagenda najya ku ishuri ntataha nagera mu rugo hari ikintu nasanga nk'umubyeyi nkamubaza se mwiriwe nkabasuhuza nkicara aho ngaho aza kubaza se ko nta biryo mwampaye nta biryo bihari byakandi bakanyitegereza akandeka abona nta kintu ambwiye nkamwihorera bugake ngasubirayo abikoze nk'inshuro nk'eshatu ntaha naza ku nshuro ya gatatu niba atari iya kane yego mama niwe waje kundeba aranyitegereza arambye ati si ubundi ubuze unyaka ibiryo hano hari umugore wawe ubasize agutekeye ibyo ngibyo bituma noneho mbireka byose ndiyicarira ngo mahamwe ntangira ahubwo kujya nirirwa nitemberera gutyo gusa yego ikintu gusa ngiye nk'aho cyaje kumfasha ku rusengero aho nsengera naje guhura n'umubyeyi bita epifaniya uyu nguyu ni n'umwarimu wacu ngo mu kigo cya humura yigisha abana batoya yego niwe waje kunyegera ku rusengero
kuko nakundaga kuba ku rusengero ndi kumwe n'abana batoya agenda nkareba ukuntu bwigisha abo bana noneho aza kunyegera araza ati ntago wankundira ukaza nka kujyana ku kigo kiriho bagenzi bafite ikibazo nk'icyawe kubera ko nagenca muri ibyo bibazo bindi byo kunda base ahandi bo abambere banyanze ngo niho yagenda gutu abimbye nk'inshuro n'inshuro nazinga nza kwemera ndagenda njyayo njyanayo ngezeyo nsanga hari abo tungana noneho uko ngenda njya ku ishuri mpura nabo bagenzi banjye ubwo ubu burwayi bwa korona bwari butaraza bakajya banadutembereza bakatujyana ku bigo bitandukanye nibwo naje kugenda nanjye ngenda niyakira ahubwo nyuma nza gusanga hari abari hanyuma yanjye hari nabo nanjye nafasha yego biranshimisha cyane umubyeyi ndanamushima cyane sawa urakoze cyane safari ukurikije buno buhamya urumvamo uruhare rukomeye rw'umubyeyi kugira ngo ace intege umwana wabigarutseho cyane uvuga uti uruhare rw'ibanze n'urw'umubyeyi turimo tugana ku musozo nubuye butumwa umubyeyi uwo ari we wese ufite umwana ufite ubumuga akwiriye kuzirikana muri iki gihe turimo leta yashyizeho politiki y'uburezi budaheza urakoze ubutumwa mu magambo make natanga ni uko umubyeyi uwo ari we wese agomba kumenya ko umwana ari umuntu nta gice cy'umwana kibaho nta gice cy'umwana kibaho umwana wese ni umwana aba afite ubumuga aba atabufite bose icyo yabategerezaho ni kimwe kuri iyi si nta mwana utakugirira akamaro kuko ndabizi urumva nk'uyu nguyu umubyeyi amucaga intege amubwira ati ubundi uriga ngo uzamara iki nta mwana rero utagira akamaro kuko n'udafite ubumuga wamufashe nabi nawe ushobora kutakugirira akamaro kandi ikindi ni ukumenya yuko ari uburenganzira bw'umwana kujya ku ishuri aba afite ubumuga atabufite ni uburenganzira bwe kujya ku ishuri ni uburenganzira bwo kumubonera ibikeneye byose ibyo akeneye byose ibyo bikoresho minerivare iniforume kumujyana ku ishuri no kumuvanaho igihe bibaye ngombwa kumuha urukundo hanyuma bitabaye ibyo nacyo tugomba kukivuga rimwe na rimwe nacyo tugomba kukivuga rimwe na rimwe kuko hari igihe umuntu avuga ibintu abantu ukababwira ibintu byiza cyane kuko n'imana buriya igira urukundo turabizi cyane n'impuhwe nyinshi cyane ariko nanone nawe iyo uyanze kuyumvira guhana so twagira ngo rero tubabwire n'ababyeyi nk'uko agira imana mwe rwose nimwe muhekeye igihugu aba bana bafite ubumuga ni abanyu mubarere neza mubahe urukundo mubahe keya imwe twita keya mubahe afegisiyo mubajyane ku ishuri mubabonere ibishobotse byose ni ukuri bazavamo abagabo bazavamo abantu bakomeye b'ejo bazubaka igihugu ariko nibitaba ibyo nanone nimubavutse uburenganzira umwana akanga kwiga ngo agere ku iterambere nk'abandi nanone amategeko yo kumuhana abandi yego murakoze cyane Elisamu ndagira ngo turebe noneho umubyeyi ashobora kurangara wa muyobozi ku rwego rw'ibanze umuyobozi w'akagari umuyobozi w'umudugudu na mutwara sibo nk'umuntu ufite kureberera imibereho myiza y'abo baturage we ubutumwa akwiye kuzirikana kuri ino tariki ni ubuhe urakoze cyane banyambara ubutumwa bugira buti yemwe bayobozi mutubere abatutari mutubere maso kuko mutubere ambasaderi nibo babana n'abaturage umunsi ku wundi rero ni ukuvuga ngo batubere ambasaderi birashoboka ko babona ibibazo bisa n'aho bibarenze batugire agatoki haba twebwe nka Nidoro cyangwa n'imiryango abafite imbuto niyo mvuga twebwe dufatanye hagira icyo twakora kugira ngo byibuze uwo mwana ntacikanwe n'uburezi ntacikanwe n'amashuri kandi bumve ko babigira ibyabo bibe mu nshingano zabo umunsi ku wundi maze dufatanye tubafashe kwifasha so murakoze cyane ndabashimiye turasoza cyane hari ikibazo wari wabajije wari babajije ngo se ngo ni gute ngo umuntu ngo yakwiyandikisha akabonye umuryango ufite ntabwo Nidoro igizwe n'abantu ku giti cyabo wenda ngo nka Elisamu ngo ni umunyamuryango wa Nidoro cyangwa William yego Nidoro ni ihuriro ry'imiryango y'abafite ubumuga bw'ibyiciro bitandukanye abatabona abatumva urubyiruko abagore ufite ubumuga bwo mu mutwe bwose ni ukuvuga ngo rero umuntu ufite ubumuga
ukicuro runaka yiyandikisha cyangwa agerageza gushakisha makuru y'ikicuro aherereyemo bimbara abatabona ukajya mwishyira muri abatabona bivuze yuko utabona utabona ngube mu rubyiruko rw'abatabona cyangwa ngube mu bagore bafite ubumuga ariko wiyandikisha mwishyira hamwe mu murayo ngayo ndubwo nawazabaho igihe cyo kumenyekanisha ayo mashyirahamwe naho akorera wenda icyo gihe nacyo tuzakigera yego ubwo nari ngiye kubibaza ngo barayasanga ibyo byose nahita mbikubwira nonaha kuko babaza amakuru bashakisha amakuru bashakisha amakuru ariko nanone tumenye yuko inzego zafite ubumuga zirahagarariwe kuva ku kagari kugera wenda tuvuge ku rwego rw'akarere kuko hano turi ku rwego rw'umuryango so nkeka ko ku murenge cyangwa ku karere iyo hari ishyirahamwe rihakorera cyangwa umuryango runaka ufite ubumuga muri yandi navuze hejuru biba bizwi so yakwiyandikishamo habaye hari uhagarariye wenda uwo muryango muri ako karere byaba ari byiza kurushaho ariko yakwiyaderesa cyane cyane igihe yabuze umuntu wamwandika muri iryo shyirahamwe ariko basiyana yanakwimenyekanisha kuhagarara afite ubumuga muri izo nzego hanyuma wenda abafite ubumuga nabo bakazamugeza muri ibyo byiciro byihariye hanyuma ibyo byiciro by'amashyirahamwe cyangwa by'imiryango bafite ubumuga itandukanye ibyo biza nabyo bikagira ihuriro rya nijoro ngayo nguko ndabashimiye cyane namwe mwese mwadukurikiye nagiye mbona ubutumwa bwinshi bwanyu abahamagaye rwose muraza kumbabarira kuko hano mafite mise dikoro 61 urumva ko rwose niyo buri wese namuhereza umunota ikiganiro mwari kuba mwakimaze mwenyine ariko ibitekerezo byanyu twabibonye ku butumwa bugufi turaza kubigeza kuri Nidor kugira ngo baze kuba bagira icyo babikoraho mbashimire ko twabanye rwose aho muri hirya no hino hatandukanye reka nshimire Safari William witabiriye kino kiganiro wakoze cyane hanyuma namwe ndabashimiye cyane Elisa muko mwaje kwitabira ikiganiro nshimire wadufashije mu gusemura kino kiganiro mu rurimi rw'amarenga kugira ngo afashe abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga nshimire ndetse n'abantu bajene cyangwa se bano bana bakiri batoya bakiri mu mashuri ariko bumva yuko bafite n'abimbogamizi bagiye bahura nazo ariko bagagenda bahatana burya aravuze ngo iyo uzi icyo ushaka ni wowe ugomba kugiharanira ubwo namwe aho muri hirya no hino mwumve ko ni uburenganzira bwanyu ko mugomba kugana ishuri mubibwira ababyeyi ndetse n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bubari hafi ko ari inshingano zabo kubafasha mukagera ku mashuri ndabashimiye ko twabanye nshimire ekipe tekinike twabanye ku buhanga bw'ibyuma mukomeze kunogerwa na gahunda za BTN TV mukomeze kugira ibihe byiza.